Ewe mbya data we ni muzika nyarwanda iri ku rwego rwiza amaviro meza audio nziza zose zirahari pe ariko kujya ku rwego mpuzamahanga byaranze tuzana imipira rwose plan E zaranze BC zose byaranze ubasigaye plan Z ariyo Rwandeya ni dufasha rero kuko abakiriya bayo bose ni mpuzamahanga kandi niyo audience dukeneye kuko ibiri muziki wacu nawe tuba ku rwego mpuzamahanga n'ibintu byiza dore kuri agatekerezo kacu kameze bwabigenza bute kite pe nta kuntu mu ndege mo imbere muhandi mo imbere neza bashyira amafoto y'abahanzi bacu meza YouTube channel zabo kugira bajye babakurikira ugasanga umuntu ari mu ndege akavamo atazi umunyarwanda wacu koko ni ikibazo kandi yaje muri Rwandeya kandi ari indege yacu mu Rwanda ni ikibazo dufashe rero hari muri tribune hari ahantu muri imbere harimo kina music yose harimo baje sentore ba masamba ba Baby bose bakomeye ba Riderman ba Tom Cruise ari inyuma yabo gato cyane ubitwa Austin arimo hariya Social Mura ariho buzura Ravan arimo hariya inyuma yabo gato Joel generation ugasanga kwibaba gindege hamanitseho Tough Gangs za old school hip hop na Bulldog na bande ba people urundi ruhande Kenya Trap bose music bose na beat bose hari none ugasanga hasi kuri motel ya umuntu ugabo witwa Senderi no kuri benzeni hari abashira benzeni harimo kidigara ushaka gutisa abandi bakajya hehe ni ku mugongo w'indege umurongo w'indege wose hagambareho DJ Payasi ariho yiryamye hano mu kizuru cy'indege hari imbere guhimbaza Imana indege zamuka dukeneye n'igisirimba indirimbo z'amazamuka ari ni gahonga yibo bishinzwe we na Pasi Bizimana bakazihimbaza ko indege kazamuka iri mu mwuka ariko n'abahanzi bacu bagira bamenyekana bagiye ku rwego international kandi yagena ingendo zingahe imyaka 3 koko abantu bataramenyekana aho byaba byanze natwe rero bigomba guhinduka twa turi kuri za visa hose yigenda visa Ghana turiho visa ijya Canada hose turiho visa ya Nigeria Amerika hose turiho reka n'ibyifuzo cyane bitari ibyo bigomba guhinduka